ntabwo simbabwira nabwiye kutaratangira kuba recorded ariko igitekerezo kirahari igitekerezo twagikoze nibaza ko nibeshye igomba kuba bitarenze uyu mwaka to be safe bishobora kuba actually very soon ariko to be on the safe side ikamvuge ntabwo birenze uyu mwaka yeah RG the DJ is my brother niba aba brother biva muri muzika bikagera mu bufite nyabwo so he's my boy I'm very happy kuri hano ni coincidence nziza nibaza ko atari yabipanze ariko yari afite gig hano so he came for his gig asanga nanjye tutarihuza uruhare rwe ntirwabura ariko ngira ngo energy yakoresheje mu ya mbere ntabwo yari yazakoresha mu ya kabiri kuko Diamond yabaye nk'umuvandimwe nk'uko RJ ameze ariko ubwa mbere RJ yabigizemo uruhare cyane ndetse yego ikibazo cyiza ndumvapanga ikibazo nkunda kuvuga gutya abantu bakanuka ngo urahora utubeshya ariko nibyo indirimbo duheruka gukora yakoze ku mitima y'abantu twayikoze tugamije abantu b'iwacu mu Rwanda ikintu kiri kunemeza igihe kinini so indirimbo kubw'amahirwe ikora no ku mitima y'abari kure so tubibaza ko tugomba gusohora indirimbo byihutirwa reka indirimbo byihutirwa cyane kuko haba abakunzi bacu mu Rwanda haba abakunzi bacu around the world bategereje iyo ndirimbo kandi promise you iraba ari nziza cyane iraba ari worth kuyitegereza bayigoza kuri icyo cyangwa se bazitabirizwa kafe muzagenda mwizikurikira si byo nyine debe nagarutse yagarutse ku ndirimbo yakoranye na Diamond avuga ko igitekerezo bamaze kukijya ariko batayatangira kuri codinga gusa biragoye cyane ko umwaka ushobora gukorwa ku nkurikije sitivayo yavuze ko muri mwaka agomba gusohora indirimbo ebyiri umwaka zasohora indirimbo ariko nazo sinjye na Diamond biragoye cyane ntabwo ubibona agasohoka mu rwanda biragoye kubwira wewe iki kintu agomba kwiga kukireka cyane ikintu cyo guteguza abantu ibintu bidahari nawe ngiye kugira ngo ngende mbivuge mu kantu kangana n'ababeshyi urumva nyine wowe wavuze umukotinze yavuze ngo nzayikora mbere ariko sinapreciza igihe icyo ari cyo ariko mu rwego rwo kugira ngo ntababwira ngo ni mu kwa karindwi cyangwa mu kwa munani mukazayishyuza reka mvuge ko uyu mwaka ntagishoboka kandi umwaka uragiye ntagishoboka ntasiga umwaka waje ikindi kandi sikedi zabo gusohora indirimbo mbere niyari nayisohora dore ubu tujya muri kampeni afite ibitaramo harimo izo zindi Diamond afite amatu afite ibitaramo biragoye cyane ko bazapfa kuza mu mwaka biragoye niba wayigiye yatwaye ibaze iya kabiri reka tuvuge wenda banagikodinze muri uyu mwaka usumva yabisohotse na sori zihari z'imbere kurabaza abantu rwose nanone tukiri no kuvuga no kuri icyo abantu bo mu muryango rwose muhikira k'abahanzi nabo bakore ku mafaranga rwose kuko murabizi ko cyakaze murabizi ko amatora mu Rwanda abanyarwanda ba rwose kwihitiramo ni inshingano kandi ni ibintu bakoze kuva 2003 uri kubyumva kuko nta muntu utabona ahantu iterambere igihugu kigezeho ubwo rwose ariko ni mu entertaining abaturage bagerageze hano abantu bategure nka kuri bare yari imeze bashaka ababyinnyi bashaka mbiyanze nyine biba ubusabane niba ari stage y'ahantu abantu bishimye ufite umutekano nta kibazo gihari cyacu nyine turi ku muvuduko w'iterambere kagejeje mu gihugu cyacu yego hari byinshi bitarakorwa byinshi bitarakorwa ariko nanone byagezwe muri ke amatora y'ubu cyagiye sabane n'abanyamahanga bati amatora cyane bitaramo magabe babone umuziki nubwo twabonye performance na bare tuzayibone inyamagabe susu by'amatora byari cyane imyagisenyi bare mu ruhango hariya ku kibuga cy'ikibingo kandi nanone bareka abaturage bakurikire performance hari igihe umuntu azimuka saa kumi n'ebyiri agataha atabonye his excellence atabonye umuhanzi yibera ahantu kure muri metero nyuma kuri radiyo ibyo byo abana benshi ari benshi aho benda cyo bakora bazana amascreen hari uburyo bazana amascreen ngo akwashye amascreen ku mpande zose niko ariko reba imbere ukareba hafi yawe ni screen mu Rwanda zirahari zimaswa nyinshi aho zirahari cyane niba bagakoreho rwose cyarakemutse uzi ko uzi ko atawe utabonye esensi utazongera no kumubona vuba barababaje cyane ibyo ngibyo byo anasano ari abaturage barenze kubona abantu babari hari ushyizeho screen urabureba urabubona akora ko amastade
hanze cyo bazagikora nakeka bazagikora bitekerezo kuko abaturage nibo bakeneye kubona umusaza bamaze igihe performance kuzibona bamaze kandi nabitegura kandi umvise ubushize jeje buri cyose cyo gutegura ibyino ngo y'umusaza challenge y'ibyo tukiri kuri The Ben ejo azabura ubanza rwa ya telefone ye y'i Burundi ehe nungu bagiye abantu bazi yuko byarangiye twatuzi ko byarangiye abugenye oya yafunguwe ikigega yafunguwe by'agateganyo by'agateganyo ndetse mu gufungurwa ataha yiko mu witwa Alex Muyoboke ko kiriya kirego gishingiye ku bintu biri personal kuruta uko byabicyaha ndetse ko watanga motif zo kuvuga ati ngiye wigiye batangiye ikirego cyangwa bavuga mu telefone yaburiye nge nari ndi Kigali yatumuye muri passport yanjye igihe nasohokiye mu Burundi basanze telefone yabuze umuntu yayigambutse so rero iyo telefone iracyari kuba issue ntabwo nako ntagari issue mu rubanza kuko ku ruhande rwa reserve rwarajuriye yego rwarajuriye nyine Eric ndagije imanzu nka dira ejo saa 3 zaburana.